Hello best friends, nizere ko mumeze neza, nizere ko ari amahoro. Muri iyi video ngiye kubereka uburyo ki ushobora kubona ko hari umuntu ukumviriza amakuru cyangwa se hari umuntu ushaka kukwiba amakuru yawe, cyangwa se uburyo wareba ko hari umuntu ukwiba amakuru yawe muri telefone. Niba yiba SMS zawe, niba yiba call zawe, cyangwa se niba hari ukuntu ahackinga nimero yawe. Guys, rero ntucike muri iyi video. Niba ari ubwa mbere ukoze ugeze kuri iyi channel, kanda subscribe, ukande share, ukande niba ari igitekerezo cyangwa inyunganizi ubishyire muri comment. Rero ndagira ngo mbereke izi code zikurikira, tujyane akantu ku kandi. Code ya mbere rero ndabereka ni ugukanda *#21#. Iyi code rero ngiye kubereka ni uku ushobora kureba niba hari nimero yawe, niba ari nimero yawe yiba amakuru yawe, cyangwa se niba hari nimero ishobora kubikumviriza, cyangwa se niba ari nimero isanzwe iguhackinga. Iyi code rero uragenda ujye aho usanzwe uhamagarira ugiye kureba abaguhamagaye, cyangwa se aho ugiye guhamagara uyandikemo muri telefone yawe. Ukanda *#21#, hanyuma ubyemeze kuri simukadi yawe, ubyemeze kuri simukadi ya mbere. Ntegerezeho gato. Urabona yuko ngewe handitse ngo coding, ngo call forwarding, nta nimero n'imwe ngewe ihari. Ndakeka ko muri kubibona. Ubwo rero tugiye kureba indi nimero nanone, mbo reka dushyiremo noneho nimero. Uko washyiramo nimero, wenda ari nimero wemeye kuzajya ifata amakuru yawe, waba yemereye, wakanda *#, ukande 21, ushyireho akanyenyeri, ukande nimero yawe ugiye gushyiramo, 1 4 9 2, ukande ibindi. Iyi code urabanza code y'igihugu, ubanze code y'igihugu, ubanze code y'igihugu 250, 250, kandi urwego ushyire kuri simukadi yawe, utegerezeho gato bakubwire gutya. Guys, rero kubikuramo wenda hari nimero usanzemo, kureba niba irimo, twabonye ko ari gukanda *##, ushyireho 21, ukande urwego, urebe ko hari nimero irimo iguhackinga. Utegerezeho gato guys, urabona ko ngewe nta nimero irimo. Noneho weho nusanga irimo, code urakanda ukande #20, ukande #0020 kuri ya simukadi, ukande gutya code. Izi code ndakeka ziragufasha. Urabona ko bambwiye ngo call forwarding service has been disabled. Iyi code rero yagufasha kugira ngo ubone, urebe ko hari abantu baba baguhackinga kuri telefone yawe, cyangwa se niba hari indi nimero utemereye kugira. Ushaka kuyishyiramo urakanda akanyenyeri, ukande 21 urwego, ukande 21. Wiyandikishe, urwego, ukurikizeho kode y'igihugu, ushyiremo iyo nimero, birahita bijyamo. Niba hari nimero ushaka ikumviriza cyangwa se ibona amakuru yawe. Kubikuramo, ukanda iyi kode nkweretse, ukanda kubikuramo, ukanda #002, ukemeza gutyo, ukabikuyemo, ukaba ubikuyemo guys, ukaba ubikuyemo. Kubyemezamo noneho, kureba ko ari nimero yawe irimo, urakanda *#21, ukande #. Ibintu urabikanda kuri ya simukadi yawe, nuko urebe, usuzume, urebe niba hari nimero yabikumviriza. Nusanga ikumviriza, urakanda biriya nkweretse. Niba utayibonye, usubize inyuma iyi video kugira ngo ubyitegereze neza birankweretse. Guys, niba wakunze iyi video rero, kanda subscribe kugira ngo tujye tubasha kujyana mu zindi video cyangwa se mu zindi video zitandukanye, mu bindi biganiro nzaba mbagezaho. Ntiwibagirwe kugenda udakoze subscribe guys. Ndabakunda cyane, Imana ibahere umugisha wowe ukoze subscribe, kandi nawe utarayikora ndagushishikariza kuyikora. Hariho n'andi makode menshi ngiye kugenda ndi kubereka, uburyo ushobora kwihutishamo network, ni byinshi, ni amakode menshi ngiye kugenda ndi kubereka. Nudakanda subscribe rero, izo video ntabwo uzabasha kuzibona. Bikore nonaha kugira ngo izo video nizikurikira uzabashe kuzibona ku buryo bworoshye. Guys, ndabakunda cyane.